aya marira muri kubona na president Evariste Ndayishimiye na marira y'ingona ati none sararira gutya ntabwo ari yashize amezi atageze kuri atandatu ari we wibwiriye abaturage ngo ni mu bigenzi uko ngenza ati ikuzamuka kubikiro kwanyu ntacyo bimbwiye kuko ngiyewe mfite ibyo kurya no kunywa ati kuki none mudahinga nkanje cyangwa igashinyiriza abanye imbere yanjye tuvuga nuko mukamaho ya nyari cyubahiro mukuru w'igihugu wahe ese Ndayishimiye uri kuvuga ibi uri kwicuza ko igisanze ari perezida w'u Burundi tuvuge ko agiye kuvuga ati manda ya kabiri nimushaka kundi muyiha aho kugira ngo Burundi bukomeze gutembagare gutya cyo ni ikibazo kimwe wakibaza iki ya kabiri gikomeye mugiye aramuka avuga ati avuze ati ndeko y'u Burundi nimushaka umuntu ugomba kunkorera mu ngata kano kanyereka mbibariza Burundi noneho Burundi burarenga butibazo byari bikomeye biri imbere mu Burundi birimo kuba batarabasha kurwanya Red Tabara ngo bayitsinsure bayimariho Burundi ariko nicyo giye twumvise abarundi bivanze mu bibazo bya Republika ya Demokarasi ya Kongo mu buryo bw'intambara mu gihe cya perezida Evariste Ndayishimiye nibwo abantu bagira bati ubukungu bwigeze kwamumize nabi ku butaka bw'u Burundi ariko kuri ino nshuro byabaye akasa mutwe gutake kora bamwe nabonye batangiye kugenda bakingurwa mu cyubahiro abandi nyine baratikiye nawo ziyo barengeye hari namakuru avuga yuko benshi baburi wirengero ubwo hikubisaho n'iki kibazo nyine cyo kuba ubukungu bw'u Burundi buri gutembagara bwaramaze kugira muri minazi ikibazo gisigaye nuko ibaza ninde uri bubuzahure irongi igikorwa muri South Africa bivuze nuzo gukurikirana imibanire ya Tshisekedi na Cyril Ramaphosa uraza gusanga abasaza ibyabushingiye ku bucuruzi kurutuko bishingiye ku dahangarwa bw'ibihugu South Africa nta kihomba ni igihugu gisanzwe gikomeye ni igihugu cyubatse mu gisirikare kinifite indi mitungo kamere ariko banafite n'uburyo bwo kwicunga no kwigenzura rero kuba bakoshya Tshisekedi yatezana ubwo faranga warukuye mu mfashanyo twe tukwihera imbunda n'amasasu mu itoranwa rya rurira rubyiruko mwabonaga yuko bahamagara ati abantu bafite ubushake bakamanuka abajene bari bita benshi sinzi ry'urubyiruko abahungu n'abakobwa ariko nabonye abakobwa ari bakiya binjira mu hariya so hari uwambajije ngo ese buriya ngo bizakunda ngo kumbona hari kwinjiramo wenda ngo hashobora kuba hari kwinjiramo abize n'abatarize mwaramutse kandi murakomeye mwebwe mukomeje kubana na Muhabura TV mwebwe mukomeje gukurikira gahunda zose zitambuka kuri uyu murongo mugari reka mbikuye ku mutima mbashimire kandi reka nizere ko mwakoze subscribe ku buryo ibyagiranyo bitambuka ngaha sisengura makuru ndetse n'abakunzi b'imboni mu karere by'umwihariko reka mbifurize kugira igitondo cyiza cyo ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa gatanu umwaka ni 2024 ikigaragara nuko umwaka rwose ntekereza ko imirimo yanyu iri kugenda imira neza gahunda mwihaye muri uyu mwaka nyinshi mutangiye kugenda muzikuzaho imitwe y'intoki cyangwa se muzisohoza na cyane yuko hari bamwe baragiye bavuga yuko nibura mu mwaka ugizwe n'iminsi 367 bimwe na bimwe bazagenda babirangiza mbere nizere ko rero by'umwari mwaragiye mupanga byinshi mwagiye mubigeraho ikaze rero muri mu karere yacu y'iki gitondo reka nizere ko mwaramukanye imbaduko mu mirimo itandukanye murimwo hari abafite ibibazo by'uburwayi ariko kuko muri no minsi sinzi naje gusanga dufite ikibazo cy'ibyorezo bigenda biba ku butaka bwacu butandukanye u Rwanda Burundi Republika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Kenya ikisangamo bitewe n'imihindagurikire y'ikirere hari mwabonye uko bino bihugu biri kwibasirwa n'ibiza cyane murabizi ko mu Burundi hamaze iminsi ari ikibazo cy'ibiza byibasiye kiriya gihugu ku buryo buri hejuru hapfuye n'umubare munini ariko ni Nairobi cyangwa se no mu gihugu cya Kenya naho nuko byari bimeze ariko byaje bikurikira n'ubundi byari maze umwaka umwe n'ubundi bibaye ku butaka bw'u Rwanda ndetse n'ubutaka bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo urumva neza yuko n'ubundi ni uruhererekane biravamwe byimukira handi uretse kukuba dusangiye ibibazo bya politiki cyangwa se imigendekere ya politiki z'ibihugu byacu uretse kukubigongana n'ibibazo rusange bituruka ku isanzure tutagizemo uruhare murabona yuko nabyo turabihuje niho abantu benshi bagiye banagira bati ubundi nuko nyine nta wamenye nta umuntu aburu nuko abigenza ariko icyo dupfana iyo ukoze imibare usanga ari cyo kinini kuruta icyo dupfa cyangwa se icyo dufana usanga ari cyo kigali usanga icyo dufana ari cyo kinini kuruta icyo tuba turi gupfa mbaye ikaze mu mboni mu karere iki gitondo tugiye kwinjiramo ni amakuru makuru tugiye kuganira ko harimo ingingo zigera kuri eshatu zikomeye ngira ngo dutindeho mu iki gitondo turatindi Bujumbura cyane perezida Evariste Ndayishimiye ubu ngubu ku mbuga nkoranyambaga zose izishoboka zikurikirwa n'abantu muri East African Community uyu mugabo sinzi uko ndaza kubivuga ariko niwe uri gucishwaho kenshi cyane gashoboka niko video ziri kugenda zikurikizwa amagambo atandukanye ikiri kwibazwa ni iki ngiki
ndashimye umeze nk'uko ibiganza byo kugihugu cy'u Burundi abantu bari kugira batese manda ya kabiri yaramaze iminsi asabye abaturage b'Abarundi yuko bazamuba hafi yaramaze iminsi mike yabwiye Abarundi yuko bagomba kumenya yuko ameze nk'urwira umunzuki kandi inzuki zitegetswe kubaha umwami wazo ese kuri inshuro birakunda ibi yabwiye Abarundi barabikurikiza bamujya inyuma cyangwa se ubwiwe ahubwo ntazigira hagarara abasaba yuko bamujya inyuma iki ni ikibazo kiri kwibazwa na buri muntu wese ndashimiye agiye kwegura ndashimiye agiye kurekura Burundi yamaze kugereranya yuko gutwara Burundi gutegeka igihugu cy'u Burundi gikomeye kuruta ababigishwa Yesu yatwaraga gikomeye kuruta gutwara ubwoko ndashimiye abantu benshi ubundi bakunda kuvuga ngo ahuje ikintu kimwe na nuwo yasimbuye Petero Nkurunziza kwicisha bugufi no kugaragaza yuko asenga cyangwa se ibikorwa bye byose byerekeye ku Mana mu Burundi akakanya hari abaturage babiri baba ari imbere mu gihugu cy'u Burundi n'abari hanze hadutse ibice bibiri ibyo bice bibiri ni ibi bikurikira abari kugira bati aya marira muri kubona na President Evariste Ndayishimiye ni amarira y'ingona ati none sararira gutya ntabwo ari hashize amezi atageze kuri atandatu ari we wibwiriye abaturage ngo nimubigenze uko ngenza ati ikuzamuka kw'ibiciro kwanyu ntacyo bimbwiye kuko ngiyewe mfite ibyo kurya no kunywa ati kuki none mudahinga nkanje abo ni bamwe bati aya marira ya President Evariste Ndayishimiye ni nka ya marira y'ingona itakaza marira iri kugenda ikwegera ku mwaro w'uruzi ngo igufate abo ni bamwe babona yuko Ndayishimiye nubwo ari kwikora ibi nubwo Ndayishimiye wanamaze kugara kwerura kamera nkaho abirigo bamwita nyiricyubahiro avuga ati nyiricyubahiro wahehe ko ntawe mwo mumbesha so abandi bati President Evariste Ndayishimiye nabonye hari n'abadatinya kuvuga yuko ngo atigeze atorwa kuyobora Burundi rwose jehora Abarundi benshi cyane bamuragaje ibitekerezo baranambwira ngo njye mvuga ibyonze mwabagabo mwe byinshi tubatangariza twebwe hari igihe biba ngombwa ko twifashije ibyashyizwe hanze n'inzego zibifitiye ububasha kuza nkababwira ngo perezida w'igihugu cy'u Burundi uri gutwara u Burundi ntiyatowe mukumva nibyo mushaka kumva mu matwi yanyu sinzi icyo mwa mushaka ko naba nkoreye u Burundi tuzi neza yuko 2020 komisiyo y'amatora y'igihugu cy'u Burundi hitangarije yuko perezida Evariste Ndayishimiye ahigitse abo barushanwaga ku majwi ari hejuru ya 60% amarita atandukanye muri East African Community akamushimisha amini akamukeba babyita kumukeza sinzi nabonye mu kirundo ariko babyita kumukeza ni nk'uko mu haryo bwo kumukeza mu kinyarwanda twabyita gute abazi ikirundo kinyarwanda muze kumbwira sibyo akamuhikaze wenda sinzi niba ariko nabivuga Leta y'u Rwanda nabwo icyo gihe biciye muri Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga yizeraga neza yuko umubano utarumeze neza w'ibihugu byombi Kigali na Bujumbura byaba bigiye kongera gutora inyishyu twaba tugiye kuronka akaryo kuko ibihugu byombi umubano wari umaze igihe uzahaye waratesetse kuva 2015 waba ugiye kubona inzira nziza icyo gihe nicyo Leta y'u Rwanda yibwiraga ariko byaje gusubira urudubi kuruta uko ahubwo byari bimeze na mbere icyo byaranze hanyuma Perezida Evariste Ndayishimiye nyine ubwo nagira ngo mbabwire icyo kintu muvuga ngo sinkavuge ngo yaratowe kuko ngo yarateguwe ngo yateguwe na Petero Nkurunziza mwaba mushatse ko ninjira mu miyoborere y'u Burundi kandi hari ibigaragara ku mbuga n'amasoko mpuzamahanga mu miryango mpuzamahanga yifashisha mu kwemeza umukuru w'igihugu cy'u Burundi yuko yatowe biciye mu cyo twita demokarasi so noneho rero ubwo abantu benshi nyine ubwo narinda nabikomeje kuko abantu benshi bari kuvuga ngo Perezida Evariste Ndayishimiye ntabwo yigeze atorwa n'Abarundi kugira ngo ategeke igihugu cy'u Burundi atahubwo yaharuriwe inzira na Petero Nkurunziza ngo aze amukorere mu ngata n'umugambwe CNDD FDD ubiha umugisha ariko hakaba ikintu gikomeye cyane ngo mu Burundi cyuko ngo nubwo yaharuriwe inzira nubwo ameze nk'uwashyizweho muri buriya buryo ngo abari butegeka u Burundi aba ari we uba hafi y'Abarundi akagira icyo abakorera mu by'ukuri ngo hari abandi bari bari mu kazu batifuzaga yuko Perezida Evariste Ndayishimiye ari utwara igihugu cy'u Burundi hanyuma harasigara ikibazo gikomeye cyane na Ndayishimiye kuri nshuro ubwe yivugira yuko ananizwa yivugira yuko arushywa ariko suribaza ninde wundi nyuma ya Ndayishimiye kano kanya turi kubona wifuzaga gutwara u Burundi yarira yatakaragira ati ndarushywa gutwara u Burundi birakomeye cyane kandi aricuza
ariko abantu bari kwibaza tese uko kwicuza ko bisobanuye neza yuko ashaka kurekura ubutegetsi. Ubu ni nicyo kibazo cyasigiye mu mitwe ya buri muntu wese. Abandi bati mwabonye ukuntu abajenerali bari bicaye bari mu nzego za polisi n'iza gisirikari baryana inzara bareba naho tese nk'uyu abari mu biki, kuko nabonye benshi ubundi bambonye uko bira bikorwa bimeze nk'ukwiriza ubundi ngo bitavuye ku mutima wa ndayishimiye. Barabimushinja bagende kukuba ubukungu bw'igihugu bwaratembagaye, ibyo kurya bikaduga n'ibindi nk'ibyo, ibiciro by'ibyo kurya bikaduga n'ibindi nk'ibyo byose, ariko ngo bikaba umukuru w'igihugu we avuga yuko adashonje n'aka na gato. Icyakabiri ni ndayishimiye wagiye agaragara mu mirima ye y'ubuhinzi ari kwikorera ibirayi n'ingano n'imiceri n'ibindi nk'ibyo byose n'amatomati, ariko biriya byose ngo byajyaga muri stock ye. Akaba ariko abaturage benshi bagira bati buriya bwari ubuhinzi nyine buri mu mirima ye, ameze nk'uri kugaragara ngo aratanga urugero ku bene igihugu b'Abarundi batari kubibuke yuko badafite aho barima. Imirima yo kurimamwo ishobora kwera nk'uko kwandayishimiye hera ati ku butaka bw'Uburundi biragoye. Ngiye impamvu benshi bagize bati aya marira muri kubonana ndayishimiye rikareka n'inkaya ingona. So icyo ni kimwe. Icya kabiri abantu bari bayerekeje imboni ku bushobozi bwa ndayishimiye bati perezida ndayishimiye ntabwo twari tugusanze tumenyereye wende tugira ngo ni joke ni komedi wibereyemo aho ukunda kuvuga ibiryo n'ibindi nk'ibyo bitandukanye, atari ko ugeze ukaza imbere ukanyigimba. Mwabonye aka video ka abantu bakase bari kuzengurutsa hirya no hino ati ibi ngibi nibigaragaza ni nkaho wakabaye urira, tariko ibi ngibi ntabwo umukuru w'igihugu aribyo yakabaye z'imbere y'inteko ingana kuriya ngo avuge, ahubwo yakabaye avuga ngo dufashe ingamba zimeze gutya. So perezida Evariste ndayishimiye yihiyeho itsinda rye rigomba gukurikirana biriya bintu bifite bihuri n'igihingwa cya kawa. Kawa nabonye ari nayo yakoroje mu Burundi, bavuga yuko hagiye haba kunyuruzwa ko amafaranga yinjiraga mu ikawa imiliyoni zigera kuri 40 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bwabazi imibare nimuze gushyira mu mafaranga y'amarundi cyangwa amanyarwanda muraza kumva muba wayo mafaranga uko ungana. Yishyiriyeho itsinda rero rishinzwe kuzakurikirana akanakariya kumenya ibindi byaba biri gupfapfana. Ni ndayishimiye kuri iyi nshuro njye natunguwe no kubona nta mubare na mukeya, kandi buriya realities y'izi y'ubuyobozi bwa bimwe mu bihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari ndetse na EAC byinshi ibitagenda neza biba kuri izi murandasi zacu, n'ibigenda neza ibishimwa n'ibinengwa byose biri kuri izi mbuga zacu. Ibi bishatse kuvuga iki rero? Niba umubare munini ugaragaza yuko perezida Evariste ndayishimiye uhuriza ku kuba adashoboye, niba na perezida Evariste ndayishimiye ubwe avuga ngo ndicuza kuba ntwaye Burundi, ndicuza kuba ari njyewe perezida w'iki gihugu cy'u Burundi, aho adatinya gusohora amagambo ku rurimi rwe avuga ati muri ibizongo ati muri ibivume, benshi banagereranyije nk'ibitutsi bumvaga yuko nubwo yari afite amarangamutima y'ibitagenda neza ataragakwiye kurengera ngo afate, wenda baba bagerageza kugira icyo bakorera Burundi abagendeye ku myanzuro ye n'imigambi ye nka head of state, ahubwo byose akabishyira ku bamunanije. Bati biriya nibigaragaza ubushobozi buciriritse cyane bwa perezida Evariste Ndayishimiye. Ubwo bose rero kano kanya igirahira abantu barimo nanjye ndimo, ese ndayishimiye uri kuvuga ibi uri kwicuza ko yisanze ari perezida w'u Burundi, tuvuge ko agiye kuvuga ati manda ya kabiri nimushaka undi muyiha aho kugira ngo Burundi bukomeze gutembagare gutya. Icyo ni ikibazo kimwe wakibaza. Icya kabiri gikomeye, mu gihe yaramuka avuze ati ndekuye Burundi nimushaka umuntu ugomba kunkorera mu ngata, kano kanyereka mbibariza Abarundi n'abanyarwanda wenda dukunda kureba cyane bya hano mu karere, ninde ushobora gukorera mu ngata perezida Evariste Ndayishimiye akagahinda Abarundi barimo kakaba kakurwaho? Burundi buramufite. Ubu Burundi mumaze iminsi mushaka kugereranya, abantu benshi bakunda guhanganisha Kigali na Bujumbura n'utundi tuntu nk'utwo. Ndayishimiye wivumburiye yuko amafaranga menshi anyuruzwa ashorwa hanze, amafaranga menshi bagiye biba yaba muri iki kigo gishinzwe iby'ubucuruzi bwa kawa exportation yayo, yaba bakora muri iyo koto, yaba bakora muri icyo cyayi, amafaranga bibye yose ngo ashorwa mu bihugu byo hanze. Uri kwibaza ese ibyo bihugu ni ibihe? U Rwanda rurimo, Uganda irimo, EAC ni mu bihe bihugu cyangwa ni mu bihugu by'Uburayi?
kuko kugeza amagingo yanabwo itohoza ry'abarundi riratwerekana neza ngo tuvuge ngo dore miliyaridi zagiye zibwa byato nato dura menshi yagiye ashorwa hari kuko president ndayishimiye avuga yuko na gahunda ikomeye ihari ariko nibatangira kubakurikirana bazakurikirana imitungo yabo iri ku butaka bw'u Burundi igacishwamo umweyo akerekezwa muri caisse nationale kuko aragira ati ntabwo umuntu umwe cyangwa gatsiko k'abantu runaka kazatuma u Burundi buhomba mwena kakage niti byo ntabwo bizakunda ibyo mube mu byibagiwe ubu ni president Evariste Ndayishimiye ubu ni ndayishimiye werekana ko akunze u Burundi yanabwitangira ariko ni ndayishimiye buri muntu wese uri kugira ati reka kurira marire y'ingona ati kuko nubwo uri kubigenza gutyo wa ufite ibyo kurya kandi wabigeza abaturage bishwe n'inzara bigaragara ubizi unabivuga yuko we bitakureba so kugeza kuri ino nshuro ibi ni bibazo biri imbere mu gihugu cy'u Burundi ariko benshi bahise bongera banabihuza n'aya marira y'abana b'abarundi n'aya maraso y'abana b'abarundi ngo ariko meneka mu mashyamba ya Masisi ku nyungu kano kanye bashakashatsi ndetse n'abakunda u Burundi cyane banabuvukiyemo kuruta wenda twebwe tuba turi no hanze turi kwivugira ibyo tubona kuri murandasi n'amasoko mwagiye mutwoherereza bo bagira bati ngo ni izihe nyungu FDN biri kurwandira mu Burundi tiko kugeza amagingwa nta n'icyacumi turabona cy'iyo nyungu yabayekeza ku gihugu cy'u Burundi kuva bakinjira mu mwaka wose bamazeyo u Burundi buri muri minus kubijyanye n'amafaranga kubijyanye n'izindi infrastructure kubijyanye ni development yose nyine muri minus so kuyihe nyungu rero aba bana b'abarundi baba bari gupfira mu mashyamba ya Kongo hari n'uwambwiye ngo wabonye impamvu ngo ndayishimiye avuga kavuga staff yari yicaye ubakicecekera abo mugambwe sende deva kicecekera ahubwo kajye bareba naho bati bafite agahinda gakomeye kuko abana babo bari gutikirira mu Burundi muri Kongo nta nyishyu nta busobanuro nta n'impamvu igaragara yagaragaje na leta y'u Burundi kuko baroherije abasirikare bagiye kurwanya M23 ibyo byose bikaza bigahurira ku bitugu n'umutwe wa Ndayishimiye wamaramaje kuri ino nshuro akavuga ati ndarushye akarira akavuga ati reka ati ndananiwe aratukana ibitotsi byinshi birasuka tukabene igihugu ndetse banayoborana ntekeza ko hari ariko tabyifuzaga atari kuri yabyifuzaga ibi byose bishingiye ku marangamutima no kuba ariko nemezwa no gutegeka iki gihugu cy'u Burundi so wenda kugira ngo tuve i Burundi gato tuze no kureba wenda aho biri buze guherera abarundi namwe muraze no kumwira ndifuza ibitekerezo byanyu kuri iyi nshuro kuva 2020 president Evariste Ndayishimiye asimbura Petero Nkurunziza igihugu cy'u Burundi nibwo twatangiye kumva inkuru z'uko batagira indege igomba gutwara umukuru w'igihugu cyangwa u Burundi butagira indege nimuze kugira ngo nukujonjora cyane nukujora kuva icyo gihe nibwo twatangiye kumva yuko igihugu cy'u Burundi mu nkino zitandukanye mpuzamahanga cyagakwiye kuronka mwakaryo kubijyanye no kuzamura imyidagaduro y'u Burundi ama ekipe nasionale mu byiciro bitandukanye zagiye ziterwa magazi rukanwa zikurwa mu mahiganwa kubwa impamvu zigiye zitandukanye mwabonye visit Rwanda yora nari kuruje ibindi bindi byo byashyize igihugu cy'u Burundi mu gihombo gikomeye kirimo n'uburyo bw'amafaranga wende iby'impano kuzamura impano tubireke ku gihe cya president Evariste Ndayishimiye nibwo umupaka w'u Rwanda n'u Burundi wongeye gufungwa mu gihe twatekerezaga yuko ibintu byaba bigiye kunaguka yuko ibintu byaba bigiye kunaguka bigatora inyishyu bigatora umurongo nyine muzima ubuhahirane n'umubano hagati y'ibihugu byombi ukaba wagerwaho ku gihe cya president Evariste Ndayishimiye nibwo tutigeze twumva misiyo ifatitse yakozwe n'igisirikare cy'u Burundi FDNB nk'uko u Burundi bwamye bumeze buri u Burundi bari mu bantu bagiye baparticipatinga muri ibi bikorwa bya peacekeeping hirya no hino ku isi mu gihe cya perezida Evariste Ndayishimiye wo nigeze kuyobora East African Community nibwo intambara yo mu burasirazuba bwa Congo yadutse noneho u Burundi burarenga buti ibibazo byari bikomeye biri imbere mu Burundi birimo kuba batarabasha kurwanya Red Tabara ngo bayitsinsure bayimareho Burundu ariko nicyo gihe twumvise abarundi bivanze mu bibazo bya Republika ya Demokarasi ya Congo mu buryo bw'intambara mu gihe cya perezida Evariste Ndayishimiye nibwo abantu bagira bati ubukungu bwigeze kwamumize nabi ku butaka bw'u Burundi ariko kuri ino nshuro byabaye akasa mutwe byabaye agaterera nzamba ibyo byose iyo babihuje baragira bati ndayishimiye reka kuvuga yuko bakunanije ati reka kuvuga yuko mubana muri CNDD-FDD harimo akaguru gashaka kukugora ati mu by'ukuri igipimo cy'ubushobozi bwawe nk'uko nawe unabyemera ntago kiremereye cyane kuko waba umukuru w'igihugu cy'u Burundi
ubwo harimo n'utundi tuntu izo ningingo nari ndimunganiraho n'umwe wabasesenguzi b'abarundi hariya ambwira ati rugamba mwene wacu wo mu Rwanda reka nkwereke ingingo ku yindi ngingo ku yindi ubwo ntago twagiye muri akana kariya n'utwo hirya n'utwo hino hanyuma twibaza rero se ndashimiye manda ya kabiri mu Burundi harahara amatora ari gukomanga 2025 amahitamo meze yandi nayahe nubwo ndashimiye andi mahirwe akivugurura akagira ibyo ahindura cyangwa se umurongo Burundi burimo urabashye urahagije nuko ukomeza Rwanda rwagezeho urupapera rugira gutya ati bible ruricecekera uriturizo rurabyihorera ariko abantu benshi babonaga yuko umubano w'urwanda no Burundi uri productive kurutuko twaba twumva ngo hari umubano mubi hagati y'ibihugu byombi so icyo rero ni ikintu umuntu ashobora gutinda akibaza ngo bibuze kurangira gute kuko murabona ko aka kanya nta wamenye icyo afata n'icyereka Bujumbura bari bamaze iminsi bari mu bihe by'ibiza bikomeye cyane hapfuye abantu benshi nta butumwa bwiho muri bwigeze bwumvikana buvuye muri head of state yanimo nta n'umuvugizi wa guverinoma nta byararangiye hari uruguru higirwa bari gupfira mu mashyamba ya Kongo bamwe bari gutake akora bamwe nabonye batangiye kugenda bakingurwa mu cyubahiro abandi nyine baratikiye nta uziyo barengeye hari n'amakuru avuga yuko benshi baburi wirengero ubwo ikubisoni iki kibazo nyine cyo kuba ubukungu bw'u Burundi buri gutembagara bwaramaze kugira muri minasi ikibazo gisigaye nuko ibaza ninde uri bubuzahure nindashimiye se nande bafatanyije gute mu buhe buryo icyo nicyo turi buze gucungira hafi twareba niba koko biri buze gushoboka kindi ni munyemerere gato kuko birasa mbitwarire rimwe twingire ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo twingire ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu isantere ya Rubaya amakamyo y'umweru maremare yuzuye urubyiruko ruvuka kuri ubu butaka bwa Rubaya arahagurutse mu by'ukuri M23 Alliance Fleuve Congo ntabwo isobanuye ngo aba bajene bagiye gutorezwa igisirikare ahangaha ariko ni mu butumwa bwagiye butangwa n'abayobozi mu nzego za gisirikari butumwa bwabanje gutambuka ku rubuga rwa Beretarabisemwa agira ati gahunda nuko tugiye kwinjiza umubare munini w'igisirikare w'abajene mu gisirikare Alliance Fleuve Congo bakaza bakabohora igihugu cyabo bakarwanira igihugu cyabo abajene wabonaga bitabira ku bwinshi baje bajya ku murongo ari kubona rwose bakuze kuba imyaka yabo yajya mu gisirikare nacyo bitwaye iyi M23 mu minsi yashize yagiye ishinjwa gukoresha abana batuje imyaka mu gisirikare ndetse bamwe mu basirikare bayo bagiye banafatirwa ibihano ibyo mu byibuke birimo gukoresha abana batoya baba minorities mu gisirikare ibyo birarangira ibihano bagiye bafata ibarwa barimo ba Lieutenant Colonel Wiringomari mu bafata ibihano n'abandi batandukanye ariko mu byukuri wari bugasanga ni ibihano nyine bibe biraho sometimes nubundi ubusanga ngo ari ukumuhana ngo kutajya guhahira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa kugira nubundi ugasanga ntiyajyagayo batarana muhana ugasanga rero ni ibihano biri useless cyangwa biri nonsense so aba jene kugeza n'umuntu uta nta wuzi ngo bagiye gutorezwa hari umwe imwe mu masoko iri hariya twavuganaga mubaza ntese muvandimwe aba bajene binjiye aya makamyo uko mbona ari benshi waba umenye aho bagiye guhererwa imyitozo ya gisirikari icyo yancubije yambwiye ati muri buze kumva wenda bagiye gutorezwa muri aka gace birashoboka atariko ukuri nguhaye nuko imiterere ya M23 smartness ya M23 biraza kugorana kumenya aho bajene bagiye guhererwa imyitozo icyambere ni mu rwego rwa sekirite icya kabiri ni mu rwego rwo kumenya ngo ni bande nyirizina bagiye gutanga imyitozo kuri aba bajene ba M23 harumva harimo question mark bivuze iki nubwo M23 ifite indwanyi zikomeye hashobora kuba hari abandi bantu b'inzobere bagiye gutoza iyi M23 kuko abantu benshi bahuriza ku kuba iyi mirwanire iri hejuru gutya ya M23 ibyo bitaba bihagije ngo bari abasirikare bagenzi babo bagenda bayisupplyinga bayitanga kuri bagenzi babo ibyo bisobanura neza yuko hari ukundi kuboko gukomeye gushobora kuba kwihisha inyuma y'imitorezwa ikaka ya M23 kandi ibyo ntabwo cyaba ari igitangaza ndive ni fari umutwe w'inyeshyamba ariko byitwa ariko urwanira impamvu yumvikana cyane internationally ibyo ubwabyo byemerera bamwe mu bakomeye kuri iyi si kandi ukanye tutavuga ngo naba cyangwa bariya baba bihisha inyuma yo gutraininga neza abakomandazi ba M
2023. So mwitoranwa rya rurya rubyiruko mwabonaga yuko bahamagara ati abantu bafite ubushake bakamanuka abajene bari bita benshi sinzi ry'urubyiruko abahungu n'abakobwa ariko nabonye abakobwa ari bakiya binjira mu hari. So hari uwambajije ngo ese buriya ngo bizakunda ngo ko mbona hari kwinjiramo wenda ngo hashobora kuba hari kwinjiramo abize n'abatarize. So ibingi byahise bituma nsubiza amaso inyuma ngo ndebe ubundi abantu babohewe igihugu cy'u Rwanda n'abari barize cyangwa n'abatari barize. Nuvuga ngo yo igihugu kiri muri kankiriya ntabwo ikintu kiba gikenewe cyane ari abantu bari skilled mu bijyanye na formal education wenda bakamugite formal education cyangwa se academic abantu bagiye mu mashuri n'ibindi nk'ibyo. Ikiba gisigaye ni patriot ni umuntu ufite umutima uri wo gukunda agace ukunda ubutaka bwe wo gukunda igihugu ukunda inkomoko ye kuruta uko tujya gutangira kubara iby'ibitabo kuko abantu ba strategiste muri 23 bari bafite abantu bize intambara ku buryo ntekereza ko bihagije kuko bafite imbaraga z'amaboko zatojwe kurasa neza zatojwe kwataka umwanzi noneho abo bantu bize iby'intambara cyangwa se iby'urugamba gukoresha mapu n'ibindi akaba aribo bazajya bayobora aba bajene mwabonye biroshye mu gisirikari ari benshi. Ubwo nyine twari tugiye ku ngingo uvuga ngo ese ko bigaragara yuko baba bari gushyiramo buri muntu wese batagendeye ku bumenyi ku bijyanye no kubona bazi gusoma bazi kwandika abafite nyine ubundi bumenyi bwisumbuye nka kumwe dizo nk'igisirikare cy'u Rwanda kakanya ntabwo wakinjira mutarize gusoma no kwandika deje tunarika ibyo kuvuga ngo gusoma no kwandika ahubwo hari icyo twita criterias bagenderaho izo criteria rero zirimo no kuba warize ibyo birabanza bize gushingira ku kuba harajeho education pour tous mu Rwanda nyine umubare munini w'urubyiruko usanga barize bibaye ngombwa rero ngo bakuremwe bajye mu gisirikare nyine usanga n'ubundi umubare munini w'abinjiye mu gisirikare barize bitandukanye na kera kujya mu gisirikare byasabaga nyine kuba bishaka gusa hari nawo bagiye bategeye mu minsi yashize bavuga ngo ujye mu gisirikare ni wabuze uko agira ni indiscipline ni umuntu ukunda kurwana muri karitsiye ni umuntu w'igihazi ariko igisirikare cy'u Rwanda cyamaze kuba igisirikare cy'umwuga ibyo byo byamaze gutandukana cyane kimwe abantu bari skilled bari brave kimwe abantu bari batabuzaho bajya nyine kuko hari nabenshi uzasanga barashatse kujya mu gisirikare cy'u Rwanda ahubwo bikanga uko kwanga ni ugusobanura yuko igisirikare cy'u Rwanda kitinjirwamo na buri muntu wese ubonetse wese nyine wabuza wajya wabuza icyakora wimbura mukora ngo nari nkazanyemo kuko abantu bagiraga batese ko tubona M23 iri gukurura uwo ibonye wese igashyiramo ati none izi ndwanyi izo zizaba ari ndwanyi zizewe ku rugamba ngo mu bitekerezo twahuzaga twagiraga duti ntabwo situation M23 irimo iki kineye cyane ari abantu bafite imitekerezo yo kuvuga ngo bazi igifaransa icyongereza bazi gusoma kwandika byo gufinyura cyane ahubwo ikeneye abantu bafite umutima no kumva impamvu M23 iriho impamvu M23 iri kurwana ariko kintu rero twase duhurizaho tubona yuko nta kintu kinini bitwaye kukuba yirekiritoma itari kugenda itanga amabwiriza cyangwa se ikindi muntu yanakibaza birashoboka ko bano bajene mwabonye ko ari benshi bashobora kuzagenda babageza mu kigo cy'imyitozo bakajonjura bakavuga ati rero abo tugomba kugumana tubona bari kuri standard yo kudukorera ibyo dushaka nk'intere za sarambwe n'aba ngaba abandi muri ihangana mwebwe murakomeza mwe muri hariya mushobora gukora ibindi bikorwa bya morale mushobora gukora ibindi bikorwa bya sensibilisation y'ibikorwa bya Alliance Fleuve Congo yo kuwongera kubohora buno butaka bitabaye ngombwa ko mwisanga ku mirongo y'urugamba ibyo ntekereza ko nabyo nkurikije uburyo mbona M23 n'imiterere yayo ibyo nabyo byashoboka ariko ikindi cyateye ku mfiziyo ni uburyo mwabonye ko harimo inzego za gisirikare bari biciye kudutebe nyine nk'icyaro ubona yuko bamaze gushyiraho ibijyanye n'imiyoborere hariho abayobozi b'inzego z'ibanze umuntu ahita yibaza ngo se buriya ngo FARDC yaratsinzwe nyine muri kariya gace ntabwo ikibamo icyo nicyo ugomba kumenya n'ibice bikikije iriya rubaya yose hafi ya byose kuko mwibuka ko bagifata rubaya bakuyemo abasirikare b'abarundi barakubita babegezayo ari nako bashushubikanye FARDC na koalisiyo yose isanzwe ifasha ndetse bataka n'ibindi bice bikikije hafi rubaya byose mwabonye byabereye ahitwa Ngungu murundi niwe wabasha kuba ariyo nkuru mu buryo butomoye cyangwa se burambuye ibyo rero ni ibitangaza ngo ariko ikindi nanone kigaragaza ubuhanga buri hejuru cyane bwa M23 ni ukuba mwabonye yuko muri rubaya harimo abaturage benshi cyane bigaragara yuko and even if habereye imirwano ikomeye ariko abaturage ntabwo bigeze bava mu byabo cyangwa se abaturage ntabwo bigeze batakariye agace ku bw'imirwano bivuze ngo habaye intambara ariko ikozwe mu buryo bwa gihanga bwo kwiyuka n'umwanzi no kumukura muri biriya bice ariko ku buryo bitari buze kugira ingaruka nini cyane ku baturage ubuzima bwabo bwa buri munsi bugakomeza nk'uko bigaragara nyine ari agace kagituwe n'umubare munini w'abaturage ibyo byose rero ntibikomeze kuza gushyira akadomo
kuri ubudahangarwa bwa M23 ubu ntabwo yakundaga kugaragara ikorere kitoma z'abagiye kwinjira mu gisirikari ariko kuri inshuro byatangiye kugenda bigaragara ikindi kuko bari barasobanuye neza yuko badashaka gukora ubucukuzi bwa mubiye gaciro ariko bagashyiraho amabwiriza n'amategeko agomba kugenga ubucukuzi ibyo nibigaragara yuko M23 kano kanya iri mu biganza byiza cyangwa siri muri position nziza y'ubukungu ibyo ntabwo umuntu yatinya kubivuga so ibi rero nuza kubihuza no kuba Republika ya Demokarasi ya Kongo yo imaze iminsi yizengurukira hanze n'umugabo Tshisekedi utegeka iki gihugu hari amafaranga bari bamuhaye aba baterankunga bayatanze nkurikije imbwirwaruhame Perezida Emmanuel Macron yaganiraga na Tshisekedi yavugaga yuko ari amafaranga bahaye Republika ya Demokarasi ya Kongo agomba kujya gufasha kino gihugu first of all muri domaine z'uburezi France yavugaga yuko itifuza gukomeza kubona uburezi bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo bumeze kuriya itifuza gukomeza kubona kino gihugu bigira munsi y'ibiti mwene kariya kageni itifuza kubona Republika ya Demokarasi ya Kongo badafite amavuriro kibazo cy'amavuriro cyane ariko roje mu Burundi aho ndayishimiye ababwiraga ngo mwebwe murarwara mukajya kwivuriza hanze amafaranga mwiba mwayaza nyine ibura mukayobakisha ibitaro bigezweho ariko mu Burundi birababaje tu so ubwo rero nari nkubwiye ngo ahantu biri buze kugonganira nuko Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gahunda yafashe yeruye miliyoni 500 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika zose yahawe na Perezida Emmanuel Macron bagiye kuhita bazishora muri South Africa bigurira indege z'intambara iyo ni Afurika yacu iyo ni East African yacu dufite ibihugu bitwawe n'abaperezida bagura imbunda n'amasasu binjiza umubare munini mu bisirikari byabo abaganga badahembwa nta mavuriro yubatse mu bihugu byabo imihanda ari inzozi amashanyarazi ari kubibona ku bitangazamakuru turabyumvikana ariko ikintu bita imbunda n'isasu kikaba kiri muri buri bubiko iyi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bamaze kwigwizaho buri bwoko bw'ibiturika bidafite ababikoresha so ntabwo kugura cyangwa se gusekiriza igihugu mu buryo nka buri yubundi busanzwe biba ari bibi ariko yari igihugu gifite strategies zigaragaza uburyo cy'ibyo bikoresho byaguzwe bizakoreshwa mu buryo mu cyangwa ubundi ariko iyo si Kongo indege za mbere izi dusanzwe tuzi ku butaka bwa Kongo si uko yekanyereza 2025 zagiye zineraswaho bya hato na hato zagiye zirasira abaturage hitwa za mwesu zikicira abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikozwe n'igisirikare cya Kongo ariko hakaba hagiye kugurwa izindi zitwa za CH akanyirizo kandi izo zose zaratwitswe zimwe zigera muri ebyiri zarahanwe indege imwe muri zira CH bavugaga yuko igura miliyoni y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika miliyoni imwe ku kadege kamwe kariyo buriya M23 yahanonoraga nk'ihananura amavuga none n'umugabo Tshisekedi rero yahise avuga yuko bagiye guhita bakora indi deal ikomeye yo gutumiza izindi ndege ngo hari gahunda ko bazatumiza indege zigera muri 12 umugabo bita Jean Pierre Bemba ngo ari inyuma y'ino deal cyane ariko nabanaga ngo intumwa ya Tshisekedi yatangiye kuyitambamira igira iti nimusigeho dore indege mwaguze nyinshi ariko birangira n'ubundi M23 ari yizitwa rikajya kuzikoresha kandi kuko niko bimeze buri ibikoresho byo kubutaka ibyinshi byo bagura bino bishyashya mwagiye mwumva ngo byisigarira mu biganza by'uwo bita umwanzi M23 mwongere mwibuke umwe mu bajenerali bakomeye ku butaka bwa Kongo ninde ni general nde amakuru nigeze kubagezaho mu minsi yashize general ababizi muze kumbwira umugeneri uherutse gukurikiranwa ku butaka bwa Kongo ngira ngo yanahise aturuka igihugu aranimuka yafashe miliyari zagomba kujya kugurwa imbunda n'amasasu muri South Africa nano na Coradiru amafaranga baranyereza birarangira ajya ku makonte ye uretse icyakora byo nawe nabonye bakurikiranye batabamufasha cyangwa imitungo yibatangiye kuyishyikira nanone diri rero irongeye gukorwa muri South Africa bivuze nuzo gukurikirana imibanire ya Tshisekedi na Cyril Ramaphosa uraza gusanga abasaza ibyabo bishingiye ku bucuruzi kuruta uko bishingiye ku budahangarwa bw'ibihugu South Africa nta kihomba ni igihugu gisanzwe gikomeye ni igihugu cyubatse mu gisirikare kinifite indi mitungo kamere ariko banafite n'uburyo bwo kuyicunga no kuyigenzura rero kuba bakoshya Tshisekedi yatezana ubwo faranga wari ukuye mu mfashanyo twe tukwihera imbunda n'amasasu ugiye kurwanya umwanzi M23 South Africa nta kihomba Tshisekedi ukurikira izindi azafata indege agiye yonyine mu gati fata ibi nibyo bizagufasha ibikoresho giye kugura South Africa bikorerwa mu Bushinwa South Africa bishoboka ko nayo irangura he China iyo ni DRC bivuze ngo ayo mafaranga agiye kuzana yarasanzwe mu abaganga birirwa bivumbura baye mu mihanda bakigaragambya abapolisi basanzwe bajya kwiba kuko badahembwa neza
igisirikare byo ni ibindi bindi kuba inkuru z'igisirikare za Kongo ni ukubara ni kiri kugiye ubishyize muri context yo gusobanura comedy kamera nkugiye gukora gasobanuye ka comedy byo nta ni nta kibagi hari kindi wakivugaho namwe murakize mumunakize kuturusha sometimes kuko ni mwebwe mwirwa mu kintu twatu video abasirikare basinze abasirikare bari kunyonga inyuma y'amabuno babakobwa b'indaya baba bicuruzi yo ngiye mu misozi ya zagoma nandi nka kuvuga stories z'igisirikare cy'a Kongo ni nta gasobanuye nyine none ufate yo mafaranga Tshisekedi yarakuye muri ruzinduko rwe rwagombaga gufasha igihugu nka head of state ahise yashora mu ntambara yose ayo yashoyemo kwikubitira ngengo y'imari ku butegetsi bwe bwa mbere muri manda ye ya mbere inyinshi ngo 77% yagiye mu gisirikare nyuma yuko ayishyize mu gisirikare reba igihugu kiri mu kangara tete nyine mu kaga kadafite izina ryo kubara stile biracyakomeza kuriya niyo Tshisekedi yari igikoresho cy'ibihugu by'uburengerazuba azakoreshwa nk'ipunda kuko fend of nawe bazabona yuko uyu mugabo yazabihinduka kuko byaranatangiye iyi pressure mu mazi iminsi mubona na Abanyamerika n'Abafaransa ishingiye kuko ngo Tshisekedi agira gutya bakajya kumva bakumva afitanye ibiganiro bikomeye na Jinping afitanye ibiganiro bikomeye na Putin Putin nabonye bashatse Tshisekedi nabonye bashatse gutega uyu mujene Traore wa Burkina Faso ngo azaba ari uzaza kwinjira mu rujuje kumutabara ubundi yikoreye ibyo agomba gukora hariya ariko impamvu nari ngubwiye ko ibihugu by'uburengerazuba nabyo bibona yuko umufatanye bikorwa bifite aciriritse kubijyanye no gukomeza ku maintaining a situation yo kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aka kanya turi kuvugana buri muntu wese yarazi ariko subwa mbere bubonye guverinoma imari igihe gutya itararahiza abagize guverinoma kuva Samuel Rukondi yatanga imihoho cyangwa yarekura ubutegetsi bwe nka minisitiri w'intebe gitite arutskura wa washyizweho wabaye nomme pari Tshisekedi arahuba batangiye kwitemberera tunuriya madamu nta bindi bindi inteko ishinga amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyakore yabonye president ariko biraha abandi nta urarahira nta sinzi niba kanukanye bafite ubushobozi bwo gusinya ku bikorwa bigomba gushyigikirwa n'itegeko nshinga ibyo ntiwabimbaza nange ntacyo nagusubiza. Nuvuga ngo Tshisekedi manda ya mbere yayimaze ari mu ntambara agira ngo rwanye umwanzi M23 irarangira ku rupapuro rw'ibyo yagezeho rw'ibyo yakoze nyine yari intambara yo kurwana na M23 no guhora ataka ku nyandiko zavuga ngo Rwanda rwaneye Rwanda ruri muri Kongo Rwanda rwaranteye aho ngiye nagezeho nkanababwira ngo reka twirengagize kuko u Rwanda ruhakana yuko nta bikorwa by'igisirikare rufite muri Kongo reka twirengagize yuko u Rwanda runisobanura ruvuga yuko rutigeze rwinjira muri Kongo rutanari muri Kongo ngiye naravuze ngo reka nk'abasivile nk'abaturage reka tubyirengagize tunavuge ngo ariko aramutse ari nkarwo sibyo munyemerere kano kanyu tutwegereza umutima reka twirengagize statement zorwa n'u Rwanda rwose rwindikara rugira ruti ntabi ibi ni ugushakira namatakira ngo hi ibi ni ukwihunza inshingano nk'umukuru w'igihugu cya Kongo twebwe u Rwanda nta nyungu twagira mu gushoza umutekano mu cyo murasirazuba bwa Kongo ariko ibyo tubyirengagize ari nk'u Rwanda koko ruri guteza ruri gukamura Tshisekedi muri ubu buryo ni naziriya mvugo zikagashya zo kwishyira hejuru yiyita facini nibindi by'amazina utamenye ubwoko bwabyo nyiravumba nyine ibyatsi bitaba kwiza ari nk'u Rwanda koko ruri kumukorera biriya bintu ubwabyo ibindi international ibindi tube tubyirengaje ntago cyaba ari igisebo uyu mugabo n'umwuzukuru azajya amubwira ati wabaye umugabo uciriritse kuri iyi si wigeze ubaho kuko nuza gusanga ari nk'urwo Rwanda aho ratakatabariza yararutabarije muri Afrika ngari iburasirazuba no mu majyepfo memo n'uburengerazo urumva ko yatangiye gukomangayo ibyo bikanga karutabariza iburayi akarutabariza muri Amerika memo buri yagiye no muri Aziya ibyo byose bikanga ubundi ubicyari gisigaye si cyakindi bavuga mu cyongereza ngo if you can't beat me join me navuze ngo tube twirengagije ibindi byose bivugwa na za guverinoma kuko ntago turi abavugizi bazo ahubwo twebwe tuba dufite ibyo twifitiye ku meza biramutse ari byo why DRC can't join Rwanda ese uko Kongo yitwaza u Rwanda na cyane yuko iyo ducukumbuye inyandiko ngo turebe uko bimeze niyo tugendeye kuri statement zigwa hanze na guverinoma y'u Rwanda tubona ko ibyo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byo kwitwaza u Rwanda ari ibinyoma kuki mu buhanga bw'uno mugabo utari hejuru atagira ati uko nitwaza u Rwanda mu bibazo byanjye bidakemuka
ko ari rwo rubiteza reka ngwitwaze ngwifashisha mu kubikemura kuki atagira ubwo bwenge ubundi byo byaba bifira he icyo ni ikintu ngiye nibajije mu kanya ubwo narindi kugenda nisomera inyandiko zitandukanye ndagira nti ibibazo byaranze Tshisekedi avuga u Rwanda ibibazo byanze Tshisekedi avuga ko ubutegetsi bw'u Rwanda nibuva aho azahomeka ibibazo byaranze Tshisekedi yaravuga ko ashaka gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda ubundi se mbere yo gushaka izo mekanizme zose no kwitira uwo mwaka kuko byinshi ngiye nabonye ari imyaka ugenda yiharurira n'ibindi nk'ibyo kuvuga guhimba ibintu kwifuriza abandi nabi ibi nk'ibyo byose kuko nabonye byinshi byo bigenda bimugaruka uko gutsindwa uruhe no kuri mwagasuzuguro no kugaraguzwa gato igisirikare cyo gikubitwa nk'abasivile b'impinja nabo ubona ko byose ni wamwira utuki bukuru ntago umusirikare yarwana ziko dafite umugaba w'ikirenga uri stable na guhuzagurika mu bwonko bwa Tshisekedi kuko byagorana n'ujya gukora imibare ugajya ku rupapuro uri busange ko nyine bidashoboka naho rero naheze ngo ku kintu kigira giti kuki azirunga zifashisha u Rwanda ku bibazo byavutse kuko bikavuka bikaba byinshi kuki atagira strategy yo kugira atari kubu byagenda bite nifashishije u Rwanda noneho ngira nti u Rwanda twifuje ko dukorana ibingibi gutya no gutya noneho akareye ko bidasagisedinga icyo ni igitekerezo nageze ariko nyuma yo kureba muri buri nyandiko ibyagiye bisohora amagavu amatangazo yagiye sohorwa na guverinoma yagiye sohorwa n'igisirikare yagiye sohorwa na minister w'ububanyi n'amahanga yagiye sohorwa na speaker person wa DRC ni ukuvuga ngo bose sinzi I don't know how that virus yagiye ikaba ikinjira igacengera mu maraso ya buri mutegetsi uri kuri muri guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ibintu nawe ugerageje gusanisha no kureba nyine ubona ko biri mu buhanga bukomeye twarabanje ubundi twabanje kuba tuzi ko hari ikibazo gikomeye cyane cyo kuba FDL ntara hamwe barinje from 1994 bagiye kuri buriya butaka of course hari hibiriho ba Mobutu bavaho bahazaho ba Roradezire Kabila bavaho bazaho ba Joseph Kabila ni wera umuntu akumva ko cyari nk'ikibazo rusange cy'akarere n'isizi na UNZ ariko none nyuma y'ibyo byose ibyo bibazo byari biri mu burasirazuba bwa Kongo biri no mu karere umugabo bita Tshisekedi we yaraje arabifata nko gufata ibintu byasaga nabi none ukabifata ugashaka kundi mwandu byongeramo ibintu bikazamba nyine bigendera usubira kurushaho so ngiyo Kongo umuntu reka ategereza rebe ese nyuma aba bajene bagiye gutorezwa irubaya zino recruits zifashwe hano rubaya umuntu ari buze kwibaza ngo bari butozwe igihe kingana iki ese ikindi umuntu yakibaza tugende ku bihe M23 irimo by'intambara ikomeye no kugerageza gukomeza kwigarura ibindi bice M23 bari buze gufata igihe kinini nk'umwaka cyangwa na mezi atatu na atandatu se ibyo nta wabimenya ariko ntekereza ko umwaka utagiramo nkurikizo kondisiyo indwanya nk'izi ziba zirimo bakeneye umubare muri bo bajyana ku rugamba bakeneye gufata ibindi bice by'ingenzi hari n'abahanga nabonye bagira bati goma byanga bikunda goma mu buryo umwe cyangwa undi ishobora kuzafatwa kandi ifatwa rya goma ntabwo rizagirwa mu ruhare na M23 gusa kuko hari abandi benshi cyane babonye impamvu M23 irwana ku bw'ibyo bushobora kwikingurira amayira bakanayorohereza ni ibintu bigaragara cyane so Kongo u Burundi u Rwanda nuko aka kanya duhagaze ibisigaye ni ukubitega amaso tugakomeza tugacungira hafi gusakana ku kandi tureba babyerekeza ubwo Imana iduhana umugisha andi makuru araza kuza mu masaha ari imbere komeze mumbe hafi munkorera subscribe ko mufunga ibiganiro byanjye ubwo hatagira gahunda nimwe ikomeza kubacika nyine kandi mwifuza kunyereza ama videos kuko nabashaka kumva makuru w'amasoko bari za masisi hejuru yomo munkurikiye abari za gitega mu rwa ubutegetsi n'abari mu Rwanda hirya no hino mushaka kudusangiza amakuru yuko ibintu bimeze kuri tele muriho ubwo muzajya mu bibyohereza kuri 0783 99 6164 tubisangiza baba badukurikiye mu karere k'ibiyaga bigari tunabibasobanurira nyine kuko n'ujye unyohereza suruse jye umbwira ngo niba uri rubaya ukambwira utangaha wenda n'umujene wa rugiye kujya muri M23 baramutangira biba byiza n'ujye umpa suruse kuko harabona abonye mutwohereza video gusa ugahita umpa video tani muri rubaya ugahita umpa video tani ni Butembo kama video ya Butembo gusa ariko ntusobanure hari zo mubona nyine nzasingira icyo nsobanura ariko umpa video ya Butembo ntusobanuye ngo byari bimeze gutya na gutya ujye umpa video nyine ugire n'utwo urenzaho hanyuma ndushaho nanjye kugenda bisangiza imbaga ngari idukurikiye twitwa Mwabura TV nitwa Rugamba turakomeza kubana rero mu mabara adushobokera ahandi muze guhaha muronke blessings of a blessing.